Nongeye kubaha ikaze kuri ya YouTube channel yanyu Kefradon Entertainment. Uyu munsi mu kiganiro Icumizacu tugiye kurebera hamwe ibintu bigera ku 10 utarozi ku buzima bwa Miss Mutesi Jolly, ariyo mpamvu musaba yuko twabana kugeza ku cyambere kuko cyo kiratangaje cyane. Duhereye ku mwanya wa 10 utaruzi nuko Jolly yavukiye mu gihugu cya Uganda. Abantu benshi ntabwo bazi byinshi kuri Jolly, ariko kuri kwa nyako nuko Jolly yavukiye mu karere ka Kasese mu gihugu cya Uganda ku itariki 15 Ugushyingo 1996. Se wa Jolly yitwaga Silver Sinwiri, naho nyina yitwaga Ingabire Immaculate. Mutesi Jolly akaba ari we mwana wa nyuma cyangwa bucura mu muryango w'iwabo w'abana batandatu, aho iwabo ari abakobwa batatu n'abahungu batatu. Amashuri ye ya mbere yayize muri Uganda, aho y'incuke yayigiye mu kigo cya Pikir Nursery School ndetse anahigira yabanza mu kigo cya Harimo Primary School guhera muri P1 kugeza muri P5. Nibwo yaje kuza mu Rwanda kugira ngo aharangiriza amashuri ye ya primary, aho yagiye kwigira mu kigo cya Remera Academy. Ahavuye yagiye kwiga muri Kagarama Secondary School ndetse na King David Academy, akaba ariho yigiye amashuri yisumbuye. Kaminuza ye yaje kujya kwiga muri Makerere University, aho yaharangirizanyije impamyabumenyi mu bijyanye n'umubano mpuzamahanga cyangwa international relations. Ku mwanya wa 9 utaruzi nuko Jolly bimwe mu bintu akunda gukora mu karuhuko ke harimo kureba umupira w'amaguru, ari umufana ukomeye cyane w'ikipe ya Arsenal ndetse akaba anakunda kwitabira imikino yayo, aho aba yagiye kuyireba mu gihe umukinnyi akunda cyane muri iyi kipe ya Arsenal ari Bukayo Saka kubera ubuhanga bwe mu kibuga. Gusa usibye ibyo, Jolly anakunda gusoma ibitabo cyane cyane byerekeranye ubuvanganzo ndetse akaba anakunda kumva imiziki yo mu bwoko bwa country. Ikindi, Jolly ni umuntu ukunda gutembera cyane, aho akunda ahantu nyaburanga ho mu Rwanda, cyane cyane muri parike ya Volcano, aho ajya yagiye gusura ingagi zo mu misozi ndetse akaba yarageze ku cyifuzo cye cyo kuzenguruka intara y'uburengerazuba areba ibyiza bihatatse, ariko ari muri kajugujugu. Ikindi, ni umuntu ukunda imideli cyane cyane, aho akunze kwitabira ibirori bikomeye by'imideli. Ku mwanya wa 8 utaruzi nuko Mutesi Jolly ubwo yari akiri umwana yashakaga kuzaba umusirikare, ko yumvaga imico ye n'ikinyabupfura cye bihura na discipline ya gisirikare ndetse n'imyitwarire. Ikindi, Mutesi Jolly yakuze yumva ashaka kuzaba umuyobozi ndetse agakora ibintu bifitiye inyungu rubanda nyamwinshi. Ibyo kuyobora yatangiye kubikora ubwo yigaga muri primary, aho yatangiye kujya afata inshingano zimwe zo kuyobora. Ikindi, akavuga ko gukorera ibyiza rubanda no gufasha ari ibintu byari biri muri we guhera akiri muto. Ikindi, Mutesi Jolly ni umuntu wakuze akunda igihugu no kugira ubutwari, bitewe na papa we wapfuye ubwo Jolly yari afite amezi 6, gusa ariko Jolly akaba yarakuze yumva inkuru ze z'ukuntu se yari umuntu warindaga abanyarwanda bari bari mu buhungiro muri icyo gihe. Akavuga ko ibyo byamuteye umuravo wo kubaho ubuzima bufite intego kandi buri mu butwari ndetse akazanagendera ku bigwi bya papa we yasize. Ku mwanya wa 7 utaruzi nuko Mutesi Jolly ari we mukobwa wa mbere wahagarariye Rwanda mu marushanwa ya Nyampinga w'isi. Ibyo akaba yarabikoze mu Kuboza mu mwaka wa 2016, akaba ari edition ya 66 ya Miss World Beauty Pageant yari yabereye muri MGM National Hub muri Maryland muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Muri aya marushanwa yari ari mu bakobwa 24 bari bageze kuri finali mu cyiciro cya Beauty with a Purpose. Ibi bikaba byarabaye nyuma yo kwambikwa ikamba nka Miss Rwanda 2016 ku itariki 27 Gashyantare. Kugera kuri uru rwego byatumye u Rwanda rugaragara ku rwego mpuzamahanga mu marushanwa y'ubwiza, ndetse nyuma byaje gutuma u Rwanda rwitabira no muzakurikiye, akaba ari inzira Jolly yaharuriye abandi bazitabiriye. Ku mwanya wa 6 utaruzi nuko Mutesi Jolly azi kuvuga indimi zigera muri 3 adategwa kandi azivuga neza. Jolly azi kuvuga neza Ikigande n'Icyongereza, ibyo byose yabimenyeye muri Uganda kuko ariho yize ndetse ari naho yavukiye. Akaba azi no kuvuga Ikinyarwanda yamenyeye mu Rwanda ubwo yazaga kuhakomereza amashuri ye no kuba yarabanaga n'Abanyarwanda. Kumenya Icyongereza neza no kukivuga nibyo byatumye ahagararira u Rwanda mu marushanwa ya Miss World cyangwa Nyampinga w'isi mu mwaka wa 2016. Ikindi, Icyongereza kimufasha kugeza no kuvuga imbwirwaruhame ahantu henshi hatandukanye, cyane cyane mu hantu hahambaye nko muri kaminuza ya Oxford, muri Oxford Africa Conference mu mwaka wa 2024. Ikindi, ubushobozi bwe bwo kuba azi kuvuga neza Ikigande n'Ikinyarwanda byamufashije gushinga Miss East African Pageant yateguriye muri Tanzania mu mwaka wa 2021. Izi ndimi kandi azifashisha agira inama urubyiruko zo gukunda igihugu no kwiyitaho. Ku mwanya wa 5 utaruzi nuko Mutesi Jolly ari umuntu ukunda kugumisha ubuzima bwe bw'urukundo mu ibanga, aho kugeza ubu Jolly ataragaragaza fiance we.
Ikindi Jolly yavuze ko urukundo ari rwiza kandi azarujyamo n'umutima we wose umunsi ruzamuhamagara, ariko akaba yaranze gushyirwaho igitutu n'ibyo abantu bavuga. Mu mwaka w'ibihumbi 2025 nibwo haje ibihuha by'uko umucuruzi ukomeye witwa Saidi Rugumi afitanye umubano wihariye na Mutesi Jolly nyuma yo kubona amafoto yabo bombi ku mbuga nkoranyambaga. Gusa nyuma yaho Jolly yaje kubihakana avuga ko ibyo byose ari ibihuha nta shingiro bifite. Jolly kandi akunze kuvuga ko ubuzima bwe bwite ndetse n'ubutunzi bwe bitareba abantu. Ikindi Jolly yizera ko gukora ubukwe byakabaye amahitamo apana ibikenewe. Yavuze ko sosiyete ikwiye kureka kujya ishyira igitutu ku gitsina gore kigeze mu myaka ya za 20, ahubwo akavuga ko abagore bagakwiye kwibanda kuba abayobozi b'ibigo bikomeye, abacuruzi bakomeye ndetse bakaniteza imbere. Ikindi avuga ko nk'uko abakobwa babagira inama zo kuba abagore beza, ni nako bagakwiye kujya banigisha abasore kuba abagabo bafata inshingano. Jolly yavuze ko azashaka agendeye ku mahitamo ye apana ku byifuzo cyangwa ibitekerezo by'abandi. Ku mwanya wa 4 utaruzi nuko Jolly ari umuntu uzwiho gukora ibikorwa by'ubugira neza, aho yagiye afasha abantu haba mu burezi, mu buvuzi ndetse no mu bindi bikorwa bigirira akamaro abantu. Bimwe muri ibyo twavuga harimo nko muri 2017 ubwo yabonaga miliyoni 3 ziturutse muri Koje banke, akishyura abaturage bagera ku 3,000 bo mu ntara yo mu burengerazuba batari bafite ubwishingizi. Ikindi ni igihe yakoranye n'inzobere mu buhinzi yaba izo muri Kenya, Uganda na Tanzania kugira ngo bakorere imiryango 50 yo muri Kinyinya imirima y'ibikoni 50. Uyu mushinga wari wo kurwanya imirire mibi. Ikindi yishyuriye abanyeshuri 120 akoresha amafaranga y'umushahara we ndetse anakusanya miliyoni yo gufasha abanyeshuri kujya muri kaminuza. Muri 2024 yatanze imashini zidoda 25 nk'inkunga ku bagore bakiri bato barangije amasomo yabo yo kwiga kudoda kugira ngo nabo biteze imbere. Ikindi yagiye avuga ijambo mu manama akomeye nka UNESCO Organized Formula yabereye muri Gabo ndetse anakorera indi miryango nka Digital Opportunity Trust. Ku mwanya wa 3 utaruzi nuko Mutesi Jolly ari mu bakobwa bakize cyane mu Rwanda kandi witeje imbere ku rwego rudasanzwe, aho muri 2025 umutungo we wabarirwaga agaciro ka miliyoni $400,000. Imwe mu mitungo Jolly afite harimo mansion iherereye i Kigali ihagaze $1,100,000. Bivugwa ko iyi nyubako yayiguze $600,000 ubwo yari ikiri kubakwa, maze akongeraho $700,000 kugira ngo ayuzuze irangire. Iyi nzu ikaba yaraje kuzura muri uyu mwaka. Akaba afite imodoka ya 2025 Mercedes Benz G-Class G63 yahagaze agaciro ka $437,000 z'amanyarwanda, ndetse akaba anafite Suzuki Swift yahagaze $15,000,000, ariko akaba yarayihawe na Koje banke ubwo yabaga Miss Rwanda. Ahandi hantu Jolly akura amafaranga harimo umushahara w'800 yahabwaga buri kwezi akiri Miss Rwanda, ndetse n'akazi ko kwamamaza aho akorana n'ibigo byinshi kugira ngo abamamarize. Hakaza igitabo cye yanditse akanakigurisha cyitwa Before the Crown, aho abavuga urugendo rwe mbere yo kuba Miss Rwanda. Jolly ariko ni umuntu ukunda kugira ibanga ibintu by'ubutunzi bwe, akaba adakunda kuvuga inkomoko y'amafaranga ye. Ku mwanya wa 2 utaruzi nuko Mutesi Jolly ni umuntu wanga cyane abantu bafite ingeso yo gusuzugura ndetse n'abantu bafite ingeso yo kwiyemera, ndetse akananga abantu baba bashaka kumwinjira mu buzima bwe bwite nta mpamvu. Ikindi Jolly yanga abantu batagira ikinyabupfura kuko abona kutagira ikinyabupfura ari imbogamizi n'ingorane yakubuza gutera imbere no kugera ku ntsinzi, ndetse ko ugomba kwiga kugira ikinyabupfura kugira ngo utere imbere ndetse unagere ku ntego zawe. Ikindi kintu yanga ni abantu bagira ubunebwe bitewe nuko akunda gushishikariza abantu kugira umurava no gukora cyane niba bashaka kugira aho bigeza, cyane cyane izi nama agakunda kuzigira urubyiruko kureka ubunebwe niba bashaka kugira icyo bigezaho. Ku mwanya wa 2 utaruzi nuko Jolly yatuburiwe n'umugabo wo muri Afrika y'Epfo witwa Tabo Beste, akaba yari umugabo wari warahamijwe no gufata ku ngufu, aho yari azwi ku izina rya Facebook Rapist. Uyu mugabo yigize umucuruzi utunze za miliyari, maze nibwo yavuganye na Jolly amubwira ko ashaka kumuha akazi muri Afrika y'Epfo, aho Jolly azajya ahembwa hagati ya $3,400,000 z'amadolari ku mwaka. Nibwo yakomeje kujya amwereka koko ari umukire, ariko ibyo byose kwari kugira ngo amushuke arebe niba Jolly yazaza muri Afrika y'Epfo. Nibwo Mutesi Jolly yaje kujya kubimenyesha Minisiteri y'Urubyiruko y'u Rwanda na High Commissioner of Rwanda muri Afrika y'Epfo kugira ngo barebe niba ayo makuru ari ayanyayo. Nibwo baje kumubwira ko ayo mahirwe y'akazi ari ubutubuzi, ko byaba byiza atagiye muri Afrika y'Epfo. Jolly yaje kubimenya ko yari umutubuzi ubwo uyu mugabo yatorokaga gereza muri Afrika y'Epfo, ndetse bakaza kumufatira muri Arusha muri Tanzania ku itariki ya 7 Mata mu mwaka wa 2023.
Nyuma y'ibyo nibwo Mutesi Jolly yasangije iyi nkuru abantu bose, cyane cyane ibyamamare bikiri bito ndetse n'abandi bantu kujya bitondera no kubanza kugenzuza mu nzego zibishinzwe mbere yo kwemera ayo mahirwe baba bakubwiye. Jimmy, abantu mwese twabanye kugeza ku musozo w'ikiganiro, bibutsa gukanda subscribe ku bantu mutarayikora kugira ngo ibiganiro by'ubutaha muzabibone mu ba mbere, gusharinga iki kiganiro kikagera ku bantu benshi no gukanda like nawe ubutaha.